Ikindi kintu nshaka kugira ngo mvuge nuko aba bombi si rimwe si kabiri nagiye mura n'uwitwa Iyago avugana video call n'uwitwa Bruce Melo si rimwe si kabiri bivuga mbihagazeho abo bose bivuga yuko Iyago yageje kuba approachinga niba yarigeze gusaba ngo uwitwa Ariel Weise kamubwira ngo wapi ngo nawe naguha ibyo birarangira nyuma haza ku approaching abana barimo Bruce Medav yazi ko wenda azamukwana wenda gakora bokeza birangira Bruce Medav mbwa ati banzukore tuzaho dukora niba barazamuye ngo big energy kwako baze neza ko yagubwe nagavugana nande neza nande na Melody niyo mpamvu arashaka ngo Melody amusabe imbabazi Melody aze asabe ikibazo gye niki Melody azasaba imbabazi gute yako ese nago uri kubona ko yago ashaka kore wamaje kuba ikibazo ukibazo te nanone yago mbere yuko ajya mu muziki buri ko yari yago muzima wavuga bwa kanituriza nti yanavuga bwa pe ahubwo ya supporting agaba yago byaje kugenda gute ese uko wabivuga ngo yago yaje kwinjira mu mico yo kunywa ibitabi no kujya mu bagore nda biramusaza akabyo biri gutera ibintu byose aya makuru n'umuntu ushaka gutekereza gucyo nibwa big energy baza akavuga akagendera mu kigare ibintu nago bishobora kuba ari byo ikintu cy'ambere gihari niki ni gute umuntu ashaka kwikora akava ku rwego rumwe rw'ubuzima yarabayemo imyaka ine nk'uko abyivugira ngo yahanganye n'ibyo bibazo ku kino no today ku kino n'ibyo bintu byaje guturika nyuma imyaka ine koko nabo yoza kuba nabo ibyo yago avuga cyangwa se ibyo atangaza ko bamukoreye koko niba atari byo bari kuza bakavuga ati tuza wacyanawe ibintu uvuga naga ari byo none ngiye giye ko ari bose baramuruta haba mu myaka haba mu bushobozi haba muki yago n'umwana muri bo ibyo uvuga nibyo kako yago nagangana na Sabi yago nagangana na Melody urumva ese ugurambira gute ko uwo muntu abaje abeshyira abantu ariko umuntu w'imyaka 33 nanone ni umuntu umuntu akajya kuzana video ziba z'ibyo wakoze ukabihakana tujye twemera yaguhara yaratsinzwe ya nta gutsindwa kwa yagwa mugiye mbona ariko sikibazo gihari bana barana abaganirije baziyunga koko nago yakwinga kubera ko nimba safari yabati Melody namuvugishije sabe namuvugishije bari tayari ni safari ni umuntu mukuru arabivuze ariko se yago yakoze iki nyine kugira ngo yerekane ko ibyo bintu byarangira ahubwo yago udufaranga twa muryohanye n'aba big energy n'abana mushiki barimo baramuyagaza mu mutwe ugasanga yago nago ibintu bizigira bigeraho birangirira kubera ko byarugeze kuri stage ibintu byasa nkaho byanakemuka uzi ikintu gihari ariko umeze neza cyane wese mu Jumu TV Maisha Entertainment twatwazaniye amakuru atariho evo anose bari mu bice bitandukanye nemere na mushya kuri subscribe rashana comment twe tuzana gatanu kuri gatanu musaza turakwakiye kuri Jumu TV no kuri channel yawe yes kini ndakwakiriye nanjye umeze ute fresh cyane urabona ko weekend tuyivuyemo weekend itari yoroshye cyane kuri bamwe makuru abari na menshi cyane njye kuvuga babihari umunsi twagarukiye n'amakuru mashyashya bagiye avugwa muri kwe ariko twirinda kuyatangaza cyane mwarase ikomeje kugora nawe ibintu bimeze bite imihanda ikomeje kunyerera cyane mbese uko inyerera cyane nabwo haza andi makuru nayo atandukanye kandi natwe tubayeho kugira ngo tube tuvuga amakuru yego ibintu bikomeje guhindura isura umuntu bita Nyarwaya Innocent yakomeje kuba ibindi uyu munsi uraza kunyemerera noneho nze kukubanziriza kugira ngo ayo nshaka kugira ngo tuze kuganira ariko mu rwego kugira ngo turebe ubushuti bw'abantu bafitanye kubera ko yago yakunze kugarwa kenshi avuga ati umuntu witwa Bruce Melody ati big time arabizi ko ndamuzi cyari cyangwa se turaziranye ariko nanjye mu buryo wenda nshaka kuba nanjye mbazimo cyangwa sinzi umubano wabo hari byinshi nanjye nshobora kuba nzi
cyangwa se mu bano wabo nzi abandi ushaka kuba batazi umashaka kugira ngo tuze kubiganira koko turebere hamwe ese koko ibi byari bikwiye ko hagati yabo byabaho cyane ngo nako twabafatira umwanzuro ngo tuvuge ngo bakwiriye gukora iki cyangwa se bagakoze iki ahubwo nk'abantu bamenyenye mbere nk'abantu bagize ubushuti bubaka kandi bwari bwiza bagakwiriye kugira ngo ahubwo bongere bicare bwabo biyunge cyangwa se bongere barebe ikitaragenze neza bagikemure ariko yagona agashaka ko wena Bruce Melody biyunga ngira ngo nibyo akeneye urabona mu kiganiro giheruka ubwo yago yari kumwe n'umuntu mutipe baba ari kumwe witwa Safari uri uzana mujyana no mu gihugu cya Canada noneho amubwira ko yavuganye na Bruce Melody yumva Bruce Melody ni umuntu mwiza anemera ko bazicara bakaganira yego ariko kubera iki yago yagarutse akagaruka mwatsaho umuriro muri buravujyo kubera iki reka duhere inyuma ku mubano wabo duhere aho umubano wabo kwarako hano fite video ni ya kera ariko kuba ari ya kera ntago bivuze yuko ikuyeho umubano bari bafitanye kuva kera umva nk'aya magambo bavugaga hano urumva neje kugira ngo usobanure cyangwa se abantu batari kwiyumva neza itangira uvuga ngo baba barimo kugenda mu nzira ariko bava muri za convention yego nawe ubwibaze ikintu cyatumye Melody na Yago bajya muri convention kandi bigaragara ko bashaka ko hari business bari bavuyemo ariko avuga ati mbabarira abantu nshaka kugira ngo usuze abafana bawe atese na abafana bawe cyangwa se naba Yago niko Melody yamubazaga undi nakamwikiriza avuga ngo urumva yuko iyi ni amajwi ya mbere n'imbumvishije hagaragaza umubano bano bambe bari bafitanye reka tujye aho byatangira wa mugani wakakajwe mu buzima busanzwe muri za 2016 gutyo na 17 icyo gihe mu Rwanda ikintu cyo kigezweho haragezweho kuba umuhanzi ashobora gukora indirimbo mu buryo bw'amashusho ariko ikiganiro cyo yari gikomeye cyabanzaga kunuza kuri TV 10 icyo gihe hari ikiganiro cyitwaga The Link Up cyakurwaga na Yago ndetse agakuruwamo n'uwitwa Nuza Kate Gustave nyuma kiza inyuma yagamaze kuvamo kiza gukomezwa n'uwitwa Nuza Hamisi nyuma Hamisi aza kuvamo kiza gukomezwa n'uwitwa Leandre nawe aza kuba yatakirimo bigera ku byo ikiganiro cyaje guhindurirwa izina kijyamo uwitwa Batayikuni niho baje kukiyobora bigera nubwo nabo bahava ariko iki kiganiro kigikorwa cyane kiganiro cya showbiz cyane cyane cyakurwaga n'abantu benshi mu Rwanda ndetse cyane bitabirwaga n'abahanzi benshi batandukanye hari n'umwana w'umukobwa wageze kugikoramo yego w'umukobwa nawe yaragiye hanze wakoranaga na Yago yego so icyo gihe rero niho twabonaga bitwaga ngo n'abahanzi b'abagande feri ya mbere iyo bazaga mu Rwanda barukiraga muri icyo kiganiro yego niho twabonaga abahanzi bo muri za Burundi hehe handi twabonaga bitwa ba Big Fizzo cyangwa se ba Sat bibaje mu Rwanda bahiruhukiraga muri kiriya gitaramo no twabonaga abahanzi batandukanye barimo wo muri uriya mujamba bwita ngo ukirandire waririmbye irandirimbo ngo twukira yendirimbo wo muri Namibia yabaye no mu Rwanda igihe kinini yakoreye n'indirimbo n'oreze navuze zaje tena Amarura uraririmbye Amarura Roberto bamwitaga Roberto nibagiye izina rye Roberto Roberto babizi ko Roberto nawe akivara gifitira hiti yabaye mu Rwanda igihe kinini ariko nawe akiza mu Rwanda yakoze ni ikiganiro yakoze yagikoreye hariya aza no gukora no kubitangazamo kuri bitandukanye ndetse ubona ko ari umuhanzi wari ukizisi wari flexible yo kuba agomba kwigaragaza icyo gihe rero mu bantu ushaka kuba baragiye kuri televiziyo kenshi gashoboka nitwaga Bruce Melody arimo nawe ndi kuvuga ibintu bitafite ibimenyetso bazajye kuri iriya channel ya TV 10 cyangwa se yanyuragamo ikiriya kiganiro cya The Link Up barebe ama interview yagiye ahacishwa cyangwa se barebe ibiganiro bagiye bakorana ahantu hatandukanye yego nyuma yaho mbere y'uko Yago afungura ino channel mu bantu bagiye bakorana ibiganiro bwa mbere hazaga umuntu witwaga Bruce Melody icyo ni cya mbere nshaka kuvuga ko bakora ikiganiro bwa mbere
Bruce Melody akiva hari twa yarafite muri za America na hehe hose icyo giye yavuyeyo afatwa n'uburwayi butunguranye kubera ikibazo cy'umunaniro ikiganiro bakuranye yanamusuye mu rugo nacyo kirahari ikindi kiganiro shako barakoranye ndetse cyashobora kuba cyarakuruye cyo nakwita ngo ni attention ku bantu hari ikiganiro umuswe Bruce Melody yagiye kumusura cyangwa se bagiye gukora ikiganiro afite ya Barabbas bayise ko ari Barabbas ngo ari inuza ngo ari ngorofani ngo cyangwa se ngo barafashe imodoka ngo bakayikura nuza ngo yari benzi ngo ari guharabika ngo yari benzi ngo barifata ngo yari kigenana ngo bya Barabbas biza no kuba ikibazo cyo kiganiro cyambe ni bagikorehe kwa yago iya kabiri kugira ngo iramodoka ngo igaragare nuko yagiye gukorera hehe hariya ku isibo ari naho icyo gihe twari tuzi neza ko uwitwa Bruce Melody ira televiziyo yariye yego icyo gihe twongiye kubona iramodoka tuyibona neza n'amaso yacu nk'abanyamakuru noneho twayibonye agiye gusinyira miliyari miliyari y'igihuha yo kwamamaza kuri BK Arena icyo nibwo twongiye kuyibona ayitwaye ndetse ayihungisha n'itangazamakuru bagerageje gufata amashusho bayafashe imodoka irenga ibyo byose rero byabaga uwitwa Yago n'uwitwa Bruce Melody ari inshuti mu gihe Bruce Melody byavugaga yuko iriya modoka ari igihwangari cyangwa se ari igikwangari uwitwa Yago ntabwo yigeze igira icyo abivugaho cyane ko yari azi ukuri yarazi nina modoka ishaho kubera avuye cyamire cyo bavuga ko iriya modoka yakoreye muri Uganda ariho bagiye bakayikegetera cyangwa se bakayambika ibindi bintu ibyo yago yaraza makuru n'uyu munsi nyaka kabizi kuba yarafashwe n'umunaniro ukabije akaza kugira ubwo ajya mu bitaro bakamutera serumu ushaka gusanga wenda yarahuye n'ikindi kibazo wenda ari kuri stage runaka ariko yago yaraza ukuri kwabyo nigeze ari nabitangaza nyaka kandi nawe munyamakuru ushobora kuba ari uwa mbere wageze mu rugo kwa Bruce Melody kwa icyo kiganiro bagikoreye mu rugo no mu kiganiro ubwe Bruce Melody avuga yuko yamusanze mu rugo ariko aramushobora baje gufata mu nzu amwe namwe biba ngombwa ko ikiganiro bagikora hanze ngo kugira ngo hatagira ukuri kuza kumenyekana cyangwa se amashusho ashaka kujya hanze mu buryo batabiteguye yego ni ibintu byavugiye mu kiganiro nacyo ndagifite hano muri phone nyuma ikintu cyaje gukurikiraho nuko aba bombi bakomeje kuba inshuti koko ari naho abajyaga bagisohokera mu musiri yatandukanye abagiye bajya kuri za country record bagiye bagerayo bagiye babasangana bari kumwe yaga kenshi abagafite radio akunda kugendana nayo bumva n'indirimbo aho babaga basokeye babaga bagira icyo gihe yago n'umuntu akundaga nyine kuba yibereye muri vibe yinywera fanta cyangwa se yinywera ji kwaka abantu baje yago muri icyo gihe n'umuntu utara n'umuntu ngiye nzataranywaga inzoga yego niba yenda yarize kuzinga bimeze gute ubu niba yarize kuzinga ubusimbize ariko njye kuva yago njye muzi niyanywaga inzoga yago ni umuntu wakundaga kwirira ni umuntu ukunda kwiterera football ukunda kwikinira umupira ni umuntu ukunda kwiyumvira music kwa kahantu hose uzasanga yago uzamusangana radio uko byagenda kose ntago yayibura ikindi kibazo cyaje kubaho kikoreka ko uwitwa Bruce Melody aziranye cyane uwitwa yago ni igihe iki studio yitwaga country yaze kugirana ikibazo ni yitwa 155 AM bivuga yuko amasezerano yitwa element yari yarangiye biba ngombwa ko agomba kwerekeza muri 155 AM icyo gihe yitwa Ndopuja yari hanze icyo gihe ikintu cyakurikiyeho nuko uwitwa Coach Gaile byavugwaga yuko yahaye amafaranga uwitwa Keys agera kuri miliyoni 35 ngo agume muri ya studio ndetse bazane na n'uwitwa element nabo bamwicezemo hariya icyo gihe byarabaye uwitwa Kiza amasezerano avuga ati reka amasezerano nyasoze niyo naza gukoramo nzaza hano nk'umunyabiraka icyo gihe nibwo bahise bafata uwitwa element bamuzaba muri ya studio ndetse biza no guteza n'ikibazo hagati ya studio enuza ya 55 AM ndetse na country record aho byavuzwe yuko element yatwawe mu ibanga ndetse atwarwa uwitwa Ndopuja tebizi kandi icyo gihe nibwo hayihaje na kesi yo kuba umuvandimwe wabo witwa Kinyoni yari yagize ibyago cyangwa se yari yitabye Imana yego ibyo gihe byaje kuba ikibazo uwitwa Ndopuja yaje kuza mu Rwanda igitaraganya kubera yuko umuvandimwe yamaze kugira ute yamaze kuva mu buzima uwitwa Kinyoni nanjye na uwavuye mu buzima yitwa Kinyoni mu gihe uwitwa element we yaramaze kugira muri rya studio asa nkaho ibyo yabyirengagije ariko ku mutima nyeka ko yari inshuti ya Kinyoni cyane aho yaje kugaragaza kuri posta agaragaza yuko nawe yashengwe n'urupfu rwitwa Kinyoni ndetse anamusabira n'urukuri ridashira kuba yamaze kuva ku isi
nyuma y'imisinga bamaze gukora ibijyanye n'imihango yo yikiriro byose birangiye nibwo twongiye kubona icyitwa ngo ni amagambo asa nkaho akomeye cyane yatangajwe n'uwitwa Nopuja avuga yuko uwitwa Element yagiye mu buryo butasobanutse ndetse ko ashaka kuba yaragize ute yaranashutswe n'uwitwa Bruce Melody kwa cyo giye niwe abantu bari bahararanye nyuma nabyaje gutindaho icyo gihe haje ikibazo cyo kubavuga ngo ngo namazina ngo ngo niwe yamuhaye ngo niwe yo mwiselementi kwagomba gufata ngo iryo zina gakarigumisha muri studio ngo ngo sigara n'undi zazana n'undi ngo icyo gihe uwari urimo yari koze cyane yahise azana kizi ego icyo gihe no muri iyo minsi bakozemo mayita atandukanye ariko icyo gihe agakora nde kizi niwe wabaguri gukora ni kizi wakoraga cyane eh tugiye twihusemo gatuya muri story twihusemo cyane nuko muri yo studio hajemo kubamo akantu kitwa ngo nuko utumvikana hagatwitwa Bruce Burdese na Element aho baje kwifata uwitwa Element ndetse na Bruce Melody baza kwerekeza hafi naho bita ngo irubavu bagiye kungwa n'uwitwa Kenny ndetse n'uwitwa Yago yego muri hotel nashaka kuvuga izina ryayo ari naho bivugwa yuko ariho hantu yagwara amazi igihe kingana n'umwaka wose yaragiye kwivuza ngo bitewe n'iki ngo namarozi yari yarahawe cyangwa se n'urwa yari afite nazo ubwo ari bwo ese namarozi yari yarakuye mu gihugu cy'u Burundi nk'uko byavugwaga cyangwa n'ese nawe ubwo kugitse yaravuze ati nyene nararozwe ariko abamuroze uyu munsi ntago turabamenya ariko nyamakuru nari mfite nuko uwitwa Yago iwo yagiye kwivuza bwo amaze kwivuza afata umwanya wo kugira ngo akomeze yumve ku buzima bwajya muki bwajya mu buryo cyangwa se bwa condition y'ubuzima bwe bwagenda neza ajya kuri hotel ya namaze n'igihe mu bintu byagaragaza ko yagatari hano hafi nuko akenshi kwa kunda kubona ama video ye yibera hano ku mazi wahantu ku kanuza ka kariye juri ya mazi atemberaho ari naho hambere twabonye ifoto y'uwitwa wari umukunzi we ariko mwibanga ari naho twaje kubona ifoto y'uwitwa Dabiju kera imufoto zigiye gusohoka nyine bagaragaza ko ari barasohokanye hari ifoto yigeze kugaragara asa nkafashe kuri nyashiye nyeka ko iyo foto ari no yafatiwe urumva yego nyuma yaho icyo gihe uwitwa Bruce Melody ndetse n'uwitwa Element kwiyunga byaranze niho ubwo icyo gihe uwitwa Bruce Melody yasagaruka Kigali gitaraganya nibwo yahiserekeza mu gihugu cya Kenya mwibanga rikomeye icyo gihe Element we yarari hehe yarari iki kumwe na Yago ahitwa hehe hafi ni Rubavu ndikushaka ngo nkuhurize ibintu uko ari nkwere ko urukundo rw'abantu ukuntu bahoze bafitanye umubano mwiza ari ku nyuma akaza kuzama gatotse nyuma nibwo mukuru yaje kumenyekana yuko uwitwa Juno Kizigenza uwitwa Kenny Soro uwitwa Mbanda uwitwa Ariel Ways hamwe n'uwitwa Kenny ndetse n'uwitwa Kiz berekeje mu gihugu cya Kenya aho bagiye gukora production ari naho uwitwa Bruce Melody yaje gukora live ya Instagram ari kumwe na Prince Kiz bari kumwe bari kuganira bari gucuranga piano yego nyuma tuza kumenya makuru y'uko Element atageze ajyanwa ahubwo bahengereye kwa kuno wasinziriye ngo barigendera icyo gihe byaravugwaga ko Prince Kiz agiye kugaruka muri 1:55 AM. Yego. Nyuma makuru twaje gukurikira cyangwa se twaje kumenya nyuma y'ibyo nuko twaje kumenya ko mu bintu byari bijyanye barabahanzi bose hariya uwitwa Kenny Soro yagiye gusutingira indirimbo uwitwa Ariel Ways yagiye gukorerwa indirimbo na hariya nawe kwako Ariel Ways uyu munsi afite album agiye gushyira hanze iyo nabahanzi bana komeye ndabashishikariza kujya muzayumve. Yego. Uwitwa Bruce Melody yarafitanye yarafitanye igikorwa na Nuza Nuno Bie wahuze muri South Sora y'indirimbo igiye gusohoka kuri album na Kenny Soro nako na Juno nawe hari indirimbo yakoze zirimo zino twumvishe ngo ni ikirara na zake indirimbo zose zagiye zikorerwa muri kiriya gihugu nyuma bose n'ikintu bakoze bazanye umusaruro w'ibyo bose bakoze ari naho twongiye twumva yuko uwitwa Kizi yahise asezera ajya gutangira ikitwa Hybrid nka studio nshyashya yari afite yahoze avuga ati ngenda ayifite ariko nzayilaunchinga icyo gihe bahita bahise bamusimbuza uwitwa Compressor uyu munsi ukaba akibarizwa hehe muri 1:55 AM ndetse ari kumwe na Element icyo gihe nibwo wongeye kuzamo ikintu kitwa ngo ni
no mubano hagati wabo kwako ko Kigali cyo giye tuzi neza ko yaramaze kugera hehe mu gihugu cy'Iburayi aho yagiye mu gitaramo n'umwe mu bahanzi bo mu Nyarwanda yagiye gutegura ibitaramo nibwo yongeye kugaruka arabicaza bose abashyira hamwe abaraganira birakunda twongera kubona ruko bongeye gufungura ikitwa Kigali Universal aho icyo nshaka kugira ngo uduhuze niki urumva ko abo bose ubwo ndi kuvuga uwitwa Yago n'uwitwa Bruce Melody bagifitanye umubano kandi muri uwo mubano wabonyeka ko Ken turamuze tumaranye kirenze amezi 6 burya byanga bikundo hari amabanga yawe ubo warambiye nk'uko nange ari amabanga yange mbanarakubwiye cyane rwose kuba Yago yarifashe babyibuka barabyibuka kwera ko Yago bimwe murakora gukoresha Bruce Melody inshuro nyinshi yego iyo aba gari inkuru iri breaking cyase biri kuvuga kuri Melody Yago niba mukoreshaga bwa mbere yego Niba yagubwiye yarifashe akavuga ati uyu mujene cyangwa se uyu mugabo nge namuhaye inka ni gikorwa cyakozwe kwa kuri umva ko icyo gihe yaramwemereye inka inka arangije arayanga kandi bari muri mu bicafi by'iwabo eh aho yamuhaye inka ngo Melody ngara yanga ayisimuzamo amafaranga ibyo ni ibinkuru yabaye kandi iyo nkuru irazwi ikintu cyabaye ako yago muraguha inka bwo bana barahita banabihuza n'umuco nyarwanda iyo umuntu aguhaga inka yabaga ari umuntu muri inshuti yabaga ari n'ikimenyetso gikomeye cyo gushimangira ubushuti mufitanye yego iki ni kintu nshaka kugira ngo mvuge nuko aba bombi si rimwe si kabiri nagiye mura n'uwitwa Yago avugana video call n'uwitwa Bruce Melody si rimwe si kabiri bivuga mbihagazeho Ko sometimes twagiye duka kuvugana na musanze hano bano munuza hano mu Kiyovu sanga ari kuvugana ya gaparitsi modoka sanga ari kuvugana aramuka batsira wa mujene wa ati saracyabaho ndambira mane ngese napfa nge ko ngiye ko ndiho Bruce Melody nge dufite ibyo dupfanye na kugitike ntago najya kubyitaho ntago duhura na wacawo nange ncawo nta bintu birenze ntago wahangana n'umushyikire oya sino guhangana n'umukire ngiye ndahangana guke ndugute n'umuntu ngiye yenshizwe guhangana n'umuntu ngiye guhangana n'umukire ni ko sari komeye eh je nane ngiye rero ku kintu cyatumye Bruce Melody na Yago washkwana uyu munsi rero amakuru avuga yuko uwitwa Yago yashakishaga ubushuti kuri Bruce Melody ariko Bruce Melody wafite ikintu kiri nashaka kwa mutagetinzeho kubera ko kwikubitiro niba ari mu makorabu cyangwa se mu gihe cyose Yago yakundaga kuba yageza Uganda eh urumva yageza Uganda akajya he hose akenshi bagari kumwe nande n'uwitwa Yago yabagari kumwe na Bruce Melody byavugaga yuko mu makuru abatandukanye Bruce Melody yagiye akorera za Uganda yego benshi ari inde wabyagwe mumugiramo iyo atabagari Yago yabagari muyoboke amakuru niko avuga yego bivuga yuko abantu batandukanye bose bagiye bahurira ariko bose bari inshuti z'agadasoka kandi bose bari inshuti nyine Yago yarafite icyo nakwita ngo ni umutima cyangwa se ni ubushobozi bwo kuba yamufasha ariko atagize expectation y'ikintu na kimwe amukeneyeho ubwo akeneyeho kugira ngo wenda azagira ate wenda azamufashe mu buryo bumwe cyangwa ubundi kwa ko Bruce Melody kuba ari umuhanga bwo nta muntu utabishi nta muntu ubishidikanyaho cyane rwose n'ufusi kwandika n'umuniga kuba yagera muri studio akaho agakora indirimbo ni ibintu bimworoheye kandi n'umuntu ufite connection n'abahantu benshi cyane icyo Yago yaragikene kwera ko yagurumva ko muri cyo gihe niwe wagombaga kugira ngo yitegure aze amufashe gukora uwo muziki niba ari cyo yamukosoraho ku ndirimbo amubwira ati wakongera amakakantu byagenda neza uyagwe nibyo yarakeneye nyeka ko no kumuheza iyo nka ari cyo kintu wenda aramukira kugira ngo ahubwo yubake ubushuti kuri we nyeka ko yari inshuti na element kugira ngo amenye ngo ejo niba ngiye gukora indirimbo element azaye nkorera gute ese yakongeramo iki mbese bitandukanye nuko ukikene uko wankora indirimbo uri inshuti yanjye bitandukanye nuko wazajye kuyikora Dr M cyane bitandukanye nuko wazajye kuyikorera wa muhanzi witwa Gaspar na nazo wari we bidatandukanye kwa kungishaho gushyiramo wenda amaranga muti bavuga ati uyu mujene reka mukore ikintu wagikora nk'icyawe reka nimukore ikintu cyaje cyane rwose bitandukanye nuko wafata nuza ngo agiye kuyigukorera umva ko yabashakishaga ubushuti ariko agamije no kugira ngo abafashe yego uyu munsi rya nikirari ni kimwe ibyo byose nibwo yabikoze ariko nyeka ko ikintu ushaka kuba kirababaje yago kandi nawe ubwo kiya kubabaza bivugwa yuko ngo yamusabye korabo ariko mbere yuko ngo amugeraho
ngo yabanje kwisaba ngo witwa Bariyeri Weise kwa ko Bariyeri Weise ikintu cyabaye ni kimwe nuko batangiye aribo urabizi ko yagakigira kuri YouTube niwe muntu wakiraga umuntu wa mbere uje ku droppinga nuza video cyangwa se wayisoye cyane nyuma yaho yagatangiye kumuhanzi urabizi ko yamaze igihe kingana hafi nawe n'umwaka atari gukora ibiganiro cyane na hagaye yaranayihagaritse baba hanzi benshi batangiye kwibaza ati se wa mujene wajya guduheza ibiganiro noneho aje ko mu competitor wacu mu mutima wabati tujwemo ati turapfuye turashize eh wa mwaka wose niba aramaze adakora ibiganiro kandi ababanze babakiri ya platform bakayibura ahubwo yagabikarangira atangiye kujya yohereza abitwa bari yandire cyangwa se abitwa abantu za bakido kandi bari abantu bubinda badashanga bashobokanye na bari abahanzi abanze ubwabo bacitse intege niyo mpamvu umwanzu wajya kumuhamagara kumubwira se wa bro wampaye ikiganiro akabwira se ngo ngiye sinagwa ikiganiro kandi nta kintu nakoze ngo nta kintu nje kuvugiraho abo bose bivuga yuko yago yageje kuba approachinga niba yarigeze gusaba ngo witwa Ariel Weise akamubwira ngo wapi ngo nawe naguha ibyo birarangira nyuma haza ku approaching abana barimo Bruce Medav yazi ko wenda azamukwana wenda gakora bokeza birangira Bruce Medav ngo ati banzukore tuzaho dukora ese bone ni arashatse kwisimbukuruzo ubwo ese kwisumbukuruza gute munari kinjira mu muziki bwa mbere wita ko na featuring na Bruce Melody ni yaragiye gutaroka inzego none se ko tuzeza ko ari featuring zagezeho z'abahanzi kuryo umuhanzi akamubwira ngo nushaka kuzaza uhume mu ndirimbo yange gusabana bamenye ko wahumyemo wasanga Melody bizaba bihagije wasanga Melody arashaka ko nkayaga mwishyura ariko yagugasanga nagashaka kwishyura amafaranga none se kuba umuntu yaragumahaye inka cyangwa se ramuhaye inka mu buryo umwe cyangwa ubundi inka akayakira na Bruce Melody we ko bimubajaga mwese ko ibyo bintu byarabaye nyuma akavuga ati gira musanya amafaranga kwa ko ngiye wacu nago turaboroze ako ushuti nago gukora mu kazi nanone nawe urabizi nyine usanga icyo giye witwa yagowe nago yamenye ikipe kina nayo cyangwa z'ikipe ahanganye nayo we yashatse kugendera ku bushuti gusa umva ko ushuti guhanze yaje kwisama nyine yasandaje yego usanga no umuntu wajyaga umwitwa roza kugira ngo uzamuvane ikintu ariko birangiye igihe bijya kumukura cya kintu atagomba kukiguha cyane ni gute we bitakubabaza niyo mpamvu yaguye umunsi yicara akavuga ati ati bro urabizi turaziranye baziranye no kuri byinshi aturabizi turaziranye niba yagwera afite uburenganzira kuba yarageze iwe mu rugo nyeka ko afite amakuru iwe mu rugo ahagije kugira ngo umuntu witumugira beef witumurakarira none uze kumihana utangire abantu bagukunda ubabwire ati mujye mu gitaramo mwangize reputation y'umuntu ibyo birakwiye byo none se reka nkubaza niba yagwa yigeze gukora ikitwa nuza album launch yo kumurika ira album ye ahubwo akiri iki kintu cyamurakaje buri akabona witwa Bruce yari amubwiye ko azaza kumusupportinga ntiyaza okay iki ni iki kintu cyamurakaje akabona witwa Chris Easy nawe bajyaga ari inshuti ye kandi babana bagira ute niyaje akabona abandi bahanzi bitwaga ko yarazi kwa ari umuhanzi ubukeneye uvuga ngo byanga bikundi uyu muntu azaza kusupportinga akabona uwo muntu naje ni gute utagira iyo ako ka reaction ko kuba warakarira umuntu mu buryo umwe cyangwa kandi team ya Junior ya Giti yari ifitanye umubano mwiza na Yago ubundi mbere bajyaga bashwana badahuza cyane ko n'umuntu wita Junior ya Giti ni wajya kuvuga ko Yago TV show atariye ari ya Knowless na Kerema none nyuma baza kwicira barabisotinga bisa nkaho binarangiye ubwo yago yumvaga ko Chris Easy na Junior Giti bari buze kuza kumusupportinga ku gitaramo cye cyane ko no kuri afishe bari bariho ariko wenda ikintu gishobora kuba gihari yago kuba yararakaye akarakara Bruce Melody ni umuntu wese byamugaho nuko atarabonetse kuri ronshi ye kuba yatarigeze haboneka nanasore ninda nditangaza cyangwa se avuga ati byatwe ni impamvu iyi n'iyi nuko yaramwimye korabo ariko se umuntu akwimye ibyo bintu mwarabanye mu bundi buzima ibyo birahagije ko umuntu mpita mushwana ukaza ukamutaranga ku mihanda ariko nta kintu kibigeze amuvugaho ariko ubona ya nosere tuvuye nk'urugero aka kanyaga arimo aravuga ati wari ufite igitaramo muri Canada iki gitaramo namaje kumenya amakuru ko kitari buze kuza kuba kuko ari n'abantu batangiye kuvuga ngo babasubize amafaranga yabo yego ese umuntu aramutse umukora icyo kiro kuko nimba ari n'abantu barimo baba big energy ibaze umuntu mwabaye wakifuza kumukora icyo kintu ikibazo cyari ni iki eh kuba koko yaguye bivuze muri ubwo buryo ninde wo kuba yarashoboye kuba yarafasha abantu bose bakabakumvika babwira ngo mwaguze itike ku bushake bwanyu noneho muzifate mwongere muzegaruze afite ubuhe bubasha ko abantu bagendera mu Kigali nabyo mbese kuba nkunda melody byabuza kuba mbese bima agahenge ko kwanga the ben
tutagiye mu bintu by'urwango rwa. Abantu bagendera mu kigare na urabize. Ku buryo umufana waruri muri areba akavuga ngo naraguze itike ngo ya melody ngo none ngo bintu ndabana bihindutse ngo munsubize ngo amatike yanjye. Nase tuvuge endurugero. Bano bantu baba big energy. Wowe naba tari kugendera mu kigare. Usukora kwa kazungu bashyira amatike akavuga ngo ikintu cyasose mu iduka n'ikigaruka. Oya tuganire. Bano bantu. Yesira itike n'inuzi tuke n'isukari. Nayisukari nayisoye nago isukari wayisora mu iduka zukayigarura. Ariko rari nshobora gukora. Ashaka kubivuga gukena nabivuga yikinira ukanasanga rwose ibintu birapfuye. Oya reka niba ni show busy nyine ubwo ni show busy niba byaranabaye nta makuru dufite wenda hamye. Ese byabereye Nyagatare wowe niwe wabibonye. Byabereye Nyagatare. Birabyo wenda harabwo. Ese byari bikwiye kwa Bruce Melody adashobora guhaguruka kwa Bruce Melody adashobora kubwira abafana be. Bati nimvuga Primus muvuge yuhu. Gaya bari kwisubiza big energy. Kwivugira. Nase ni kangahe twagiye twumva muri za show busy kera. Nago zibatera amabuye kuri nusa hano muri nuza. Aho kumuna nka Bruce Melody urumva ni ikintu gishya. Namo zibigeze gutera amabuye. Umuntu nka Bruce Melody urumva ni ikintu gishya musaza. Ari nawe wese batanya gushyiramo amatapi. Ibyo amakuru nago yaze. Nase usigura nabwo bibaye nibwo bibaye bwa mbere. None nibaze none bari muri ravumbi baze bafashe nk'ivumu cy'amabuye bakabona byagenda bite noneho. Kandi nyagwayo no senti yakomeje atari buze guhagarara. Oya ikintu cyagihari abafana b'iyi minsi hari abafana nyine ugasanga nyine amaranga mutima wabo nyine yarenze nuza cyangwa se ugasanga bari kugendera ku nibiri train muri ako kanyu niba barazamuye ngo big energy kwako baze neza ko yagubwe nagavugana nande neza nande na Melody niyo mpamvu arashaka ngo Melody amusabe imbabazi. Melody aze asabe imbabazi. Ikibazo gye ni iki? Melody azasaba imbabazi gute yako? Nase urabona wowe bizashoboka. Sinzi niba azifata wenda yandike ku rukuta biraguye. Urabona urabishyigikiye saho? Sinzi niba azafata ikiganiro ngo agikore biragoye. Sinzi niba wenda birashoboka ko wenda uko bahuye cyangwa se ko bajyaga baciringa kera aho bahura wenda akamuzambwira ati nkusabye imbabazi nk'abagabo nyine wenda iyo wenda birashoboka. Ariko se urabona bizakunda. Ahubwo uri murabibona gute? Nge mu mboni zanje ni nko kwibaza ngo ese Sabe azasaba imbabazi yago? Yako byarangiye. Cyangwa yago cyangwa kara inuza Sabe ya Simba bazi karara kubera yuko abantu batazi la story neza yitwa karara nuwitwa Sabe ndetse na yago na abantu bafite ikintu bahuriyeho kandi kimwe ko karara yaje tagetiye ashaka kubanza gufata yago kugira ngo bakorane yego biramukundira abona kureshya kuba yajya kwacita ariko igomba kumuhereza kujya kwa Sabe yego biza gukunda haza ko uburyo kugira ngo batizanwe ibikoresho babimutije inshuro zingahe nuza karara byarakunze haza ko baho indi proposal yo kuba uwitwa Sabe ndetse n'abitwa ba Imanga cyangwa se Joe Twins baraje kwima ibikoresho karara karara ajya kwa Sabe atangira kujya shutingisha nde ya kamera yo kwa Sabe urumva ko utwo tuntu twose twagiye tuva n'utu dufite ahantu dushamikiye kuko twazamuye amaranga mutima y'abantu bitewe n'ibyo bagiye bakorera abandi. None se katugende straight gake gake umuntu witanyagwa Innocent ko ari kwikoma Bruce Melody abantu bagabo bagira ibintu bapfa yego kandi urabizi ko ushobora kugira ikibazo n'umuntu ariko igihe kiba kizagira ikibazo kigakemuka yego none ku kiyago asa nkaho ahangana cyane unyagwa Innocent baramubabaje yego mvuga ko maze kubahanze batandukanye baramubabaje tubyemere itunabihakanye n'abana bamuza avuga ko afite umutima mwiza rwose yago nari bigena n'ikibazo cye tubyemere ko ariko kuri erega umuntu wese ariko se nago uri kubona ko yago yamaje kurengera yago yamaje gufata ibintu nimba ari amafaranga ya YouTube na yamaje kumushuka cyangwa se nimba ari na audience afite nago ari nibyo rwose none yago nimba wibuka neza ariko none muri ta safari nago yavuze ko atazongera kugira ikintu na kimwe avuga kuri zino kese ziri kuvuga ku mihanda ariko nawe yongera shimangira avuga ati ngewe numvugaho nange nzakuvugaho none se ko yagarutse nanone bwa kabiri akavuga ku muntu bita Sabe nako yahise akora ikiganiro kuri Sabe ayo kiriya kiganiro cya Nyirinde kwe John agaruka ku nshuro yindi abwira Sabe ati wowe ndimo ndavugana nawe ugomba kuza ukansaba imbabazi ngo byari baye ibiganiro bibiri nyuma yuko yemeye ko atazongera kugira ikindi kintu yavuga none yarabishumangira ku nshuro ya gatatu nanone araza none akora kuri Bruce Melody still akera muri bya bintu ikintu gihe ni kimwe n'iki ndazi kwigusobanura mu buryo nka butatu
cyambere cyo buryo kibyimba niba kibyimba kije ku mubiri w'umuntu byanga ikintu nago kimene ku uwo munsi eh bifata igihe bifata igihe icyakabiri ni iki nandi urivugira umusozi busa eh icyagatatu nuko bavuga yuko buriya ngo ningwe niyo rizi gufata kugakano ngo barayibyigishije ndabisobanura mu buryo ndavuga ngo niba kuko ubu munsi aribwo ari gutobora akavuga ari kuvuga ibintu byabaye mu gihe cyashize cyangwa se byakorewe mu gihe cyashize ntago ndumuhamya wo kubiyamya ko byabaye kuko ndumuhamya wo kumva ko ishoro kintu ushobora kuba cyarabaye bitewe nuko nza amakuru amwe namwe cyane cyane ko we azi ukuri kandi abo bantu avuga nabo bazi ukundi kuko kuri wese aramutse umwica ashaka kuvuga ati vuga version yawe afite uko Yesu yayivugaho icya kabiri ni iki niba koko yaragerageje kugira ngo ahohoterwe cyangwa se hazamo n'ibyo bintu by'amarose nuko nyine uwo muntu n'undi stil yaragize ute yafite uburyo yenda abantu bamubangamira cyangwa se bamwanga kubera ko yago n'ubundi biramaze kugera kwako niba yaramaze gukora hafi imyaka igera muri ibiri cyangwa umwe akagera kuri iriya level nakuna tagirirwa amashyari n'abandi bantu bashaka kuba bafite YouTube bamaze afi myaka yago kuba yakora peni n'umukozi rwose uko wabye birivugira ibyo tubireke ah ugiye kubihakana ibyo tubireke niyo yago yarakoze indirimbo ya mbere yitwa Suwejo abanyarwanda tukayumva tukanavuga ko ari nziza akare kuri ndi ya kabiri ni turyohere akare kuri ya gatatu ni turyohere akare kuri ya kane ni turyohere abantu bagatanya kuvuga akajwigira akagera kuri 10 Nanasubwo ikibazo cyaba ari cy'abantu. Mu gihe uzi neza ko studio ikorerwamo audio wayishyuye. Mu gihe uzi neza ko wafashe umwanya wawe ugeza ahandi gushukirayo. Wabikoze ayo bose ni amafaranga. Ayo mafaranga buri kintu yakoresha ni harimo abahinzi bangahe. Nanase tugende gakeye. Nimba ukoze ikintu abantu ntibagikunde. Ntagari nitegeko. Oya ntagari nitegeko kukiba kundisha abantu nyine bafite uburyo bagomba kuva ibintu byabo bakabikunda. Nanase tuvuga urugero. Uyu Bruce Melody ko bajye bavuga ngo ni mubinga ibiki n'ibiki Bruce Melody kataje ngarira avuga ngo ashaka umwana ariko nawe impamvu bivugaho nuko byamubangamiye abiteramo braga byaramubangamiye none kataje kiraje avuge ngo byagenze gukena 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 icyo kimba nagukiye cyakamereka mu gihe cyamenekeye nibwo yaje akabivuga oya nese tuvuga urugero wowe ibyo waciyemo cyangwa se byucamo kano kanya abantu baguye mu kiwe bagira uko bangana abantu bamemukiye eh kuko ushaka gusanga uyu munsi barakojwe n'isoni none se rega buri yes nuko ugomba kuba umugabo niyo realite y'ubuzima none se ko abantu bose atari bamwe abantu ntagara umushakwa yimukira agacicika ahubwo hari abantu bumva ko audience bafite irahagije kumva ko ngiza kuza kuba supporting cyase kumva ngagahenda kawo nibyo gana ka bareka tukumve ariko se we uri mukure Kenny icyo ryari cyo ni kimwe eh koko nabo yoza kuba nabo ibyo ibya yagwa vuga cyangwa se ibyo atangaza ko bamukoreye koko niba atari byo bari kuza bakavuga ati tuza wacyanawe ibintu uvuga naga ari byo none ngiye ko ari bose baramuruta haba mu myaka haba mu bushobozi haba muki yagu n'umwana muri bo ibyo uvuga nibyo kako yagu nagangana na Sabi yagu nagangana na Melody urumva Yesu gurambira gute ko uwo muntu abaje abeshyira abantu ariko umuntu w'imyaka 33 nanone ni umuntu umuntu akajya kuzana video ziba z'ibyo wakoze ukabihakana umuntu w'imyaka 33 naga bakira umwana nase yago yashyizanze ama video ya Sabe nibyo pe ari gusenya rw'abandi rugo rwa ngwino ndebe we na yerekanye ibimenyetso nubwo atari ibimenyetso mu byukuri bigaragaza ko uwo Sabe yari muri icyo gikorwa hari byo we na yerekanye Sabe rimo yikinga n'ibiki n'ibiki na byo we murashaka kuba ati umuntu afite ibyo yahungaga akagerageza kubihuza ariko na bintu bifatika bihari ahubwo nka yago kugira ngo asore nk'ira video abizi neza ko umuntu bita Sabe afite umuryango afite umuryango yego afite umugore afite abana umugore afite aturuka na Sabe afite aturuka umuntu kazi ukamutaranga bingana kari akageni ibyo turabyita ko ubugifite za qualities z'umugabo nyamugabo cyangwa se za muntu wumva ko aho umugabo mugenzi we aguye ugomba kurenza utwatsi cyane ko nibintu bapfuye naga ari ibintu bya danger reka rase tuvugisha ukuri ni dushyira amaranga mutima twabanje we na gusesengura tubona tuvuga urugendo rwa Melody na yagano nyine kugira ngo bashwane intandaro ya byose twayikomojeho ariko byibuze dutanga ukuri ibintu Sabe yapfuye na yago ni ibintu bifatika
Oya, ibintu bashaka kuba. Uri muri cyano nawe utumira abatumirwa. Abandi bakaba twara. Ubonye ndi kuvuga ibintu. Byavuzwe cyangwa se nange ibyo nshaka kuba nzi. Eh. Kwako ibyo bapfuye kwita cyabo byo niba sabataraza ngabivuge. Yago akaba taraza wena ngo abigaragaze. Kwako nubwo bivuga ariko abivuga sa nkabica hejuru. Ariko bivuga ngo nanduri girute ivugira ubusi musoze. Ase byavuga bo bawumva mabyo kuri twabishengeraho. Tukubakaho. Hoya. Tushaho kubishengeraho ariko ni ibintu biraho. Kandi taravugwa neza. Bitagira urwango, urwango dusa nkaho twe tubona. Uza kuri kamera kwati wowe runaka ne bitagenda gucye. Nubwa mbere ushaka kumvishe mu Rwanda cyangwa se wenda muri muri nda muri music industry mu cyangwa se no mu makipe kumva ngo ikipe ngiroga indi cyangwa se ngo umuntu ngo arifata akajya ngo kurogesha undi muntu nti habake babwo ibyo bintu bibaho urumva yago ese football niko yaje kuba bigiye kinini uko ngo bazamu ngo bashyiramo ngo ibintu ngo umupira ngo ujya kugira ngo yetuca ku ruhande ariko ibyo ntabwo twari dufite amakuru yabyo eh kurumva ariko rero kumva ko industry yo mu Rwanda kera ngo bajyaga bakoresha ngo ngabapfungwa bajyaga ngo imusanze hejuro ngo zanuza ibyagiye bivugwa bajya bavuga ni mubazi je nibyo abakiya byo guhangana na yagazaza vuge kare byari biriho na wazavuge kare ariko ameze uruvuga ko n'ufite umukeba wawe abajyaga kwiyuhagira zanuza zamusanze cyangwa uzicaze bakejo n'icaze abitwa ba DJ Bob bicaze abitwaga bande bose byaravuzwe birahari amashive y'igano bakoze barahari ubamye bagiye batanga mu nsengero burahari aba DJ bajya bitangaza ejo bundi twagiye tubona ama video yabo bavuga uburyo bajyaga bajya ku nyine kurogesha kugira ngo babone ibintu bimwe cyangwa se ibindi bakeneye none se nago dushaka kuvuga ko yagashobora kuba agira ishyari yago nashyari mubonamo kubera ko umuntu wese agerageje kuvugaho ko yamugiriye neza yaramufashije ninde muntu yagufuza ati naragufashije yanga kuza kuvuga ko yamufashije nese sabe nabo yafashije yago inde sabe ibyo amufashije nge nabyo nze nago nari mari ubwo niba bihari ku giti cyabo barabiziranyeho ariko se iyo nka bahaye melody kuki ataje melody ngavuga ngo cyacyana nange kirambeshyera nago cyambaye inka ariko se wenda kanono yego yarabivuza ati ikikwereka ko noneho iwanyu mudakunda inka nuko nyina guhaye inka noneho umbwira ko udashaka inka ahubwo ushakamo amafaranga yagura inka si 170 yarya ni 200 170 yavuza ngahera 170 siko nabyumvisha niko nabyumvisha ngiye numvishemo 200 nago mbyibo inka se nka 200 baho iyo se ni ingurube ningurube bizuko itakibaho eh gusa wenda yago afite umutima mwiza pe ntabwo umutima we turi buhakane ariko yago yabaye wa mwana waje ku mihanda n'umutima mwiza ariko yirengagiza ko isi namuyifite yatakaje akantu ko kumva kari ku isi ahubwo byageze gute umuntu w'umugabo cyangwa umuntu uri kuba mukuru yumve ko ubuzima buryoshye kumva ko abana bose ngari beza ngabugira neza bazakugirira neza kubera iki nyine yabaye gutyo kuko atamenyereye realite y'ubuzima yumve ko ubuzima ariko bute kandi niko kuri none se nta muntu utagira abantu bamuhemukira nta muntu utagira abantu banga abusabye support siko bagufasha kandi byo urabirenga ukagenda ugakomeza ubuzima ntago se kuvuga ngo runaka ngo yaramemuke uzabona ameze gucyo reka nk'urugero kera arukuntu nk'umwana yashobora gukura iwa wenda atarabakene ariko afite abavandimwe babakire cyangwa se n'ababyeyi bavukana ababyeyi babo bafite abandi bavukana ugasanga bo barakize none akajya byitwaza akaba ati barunaka banze kumfasha banze kunzamura cyangwa se tunabigira abavandimwe babo banze kugusapotinga tuzamuke rura n'urwitwazo kandi urarwitwazo nashingiro narimwe urarufite iyo umenye ko uje ku isi ukamenya ko ubuzima ari wowe ugomba kubumenya ari ugomba kugira ibyo wigezaho nta wundi muntu wundi ufite kuzagufasha ngagira ikintu akugezaho kiri ku Imana izohereza akabigukorera nanabigukorera uzishima ariko nabwo nuzigera ubigendera wumve ko ngari umuntu uzasavinga ubuzima bwawe uzabeho wumva ko ariwe uzagira ibyo uhindura n'ibyo ukora ku buzima bwawe ikibazo cy'amashuri y'ubucengi n'ibyo yabuze ikibazo singiye kuguca mu ijambo eh wirengagije yuko hari abantu badashobora kuba bazi kurinda amarangamutima yabo icyo ni icyo ni wowe ufite ikibazo ariko ushobora gusanga kano kanya wowe umuntu ushobora kuba gukorera surprise eh kwa kundi ushobora gusanga hari n'umuntu ushobora kuba yarira cyangwa se agahita gusanga wowe ntiwarira ariko ugifite imimini by'imikino reka hari umuntu kano kanya ushobora kuba yaza wabonye mu kanya nka n'uzamuhungu twahita turikora ikiganiro hano ujya kubwira ibintu ahise akubwira ibintu akahita byaturiraho nyine nk'uko byagenze nyine verite ni ukuri kuri kwe ni kuriya
niko nyine niko ameze nyine niko ameze ikintu kikubwiriraho ekera naguzi ko abagari abana bitaga ngo ninjajwa ugasanga umwana umubwiye ikintu umubwiye ati nubivuge ubwo mukanya gahita bibabwira undi ati nawe nubivuge nibaze rero none se muhere tubige tuti umuntu agira amarangamutima byiza kamarangamutima niko ateye niko ateye ariko amarangamutima yawe ntabwo ari byiza munyine ko ndere umwe rebo mujye bayayakoresheje rebo mujye bayayakoresheje ariko iyo bitabaye byiza buba ari uburyarya rero byita uburyarya none se ni gute uza kuza ngo na amarangamutima ngo ushaka kwexposinga ayo marangamutima ari buze kwangiriza abandi bantu abo bantu se bawumva muzongera mukaba incuti tuvuga urugero nk'urugero rworoshye cyane yavuze ko umuntu Juno Kizigenza akava ko batazi no kuririmba gusa kuri no shuraza yaje avuganira Juno Kizigenza anavuga ko Juno Kizigenza bakaba bamuhereza platform akajya mu bitaramo nawe nago tuzima batamutumira mu bitaramo none se sibyo twagarutse ibyo turaza kubigarukaho yego aza abantu ba Airways yarabakomye kuko yamwimye kurabuka ni mu byukuri umuntu ko yakwima kurabo naga ikintu cyadaje naki ikintu yagukoreye si wangu ituzango wengo rumutinganye ngo ujya mu bitsina by'abakini mara umuka mwandagaza pe uraje ku bantu ba Bulldog bro ba Bulldog n'abantu twa bro barabaniga hari beef bagira Bulldog atubonera gusupportinze muri ndashima nase Bulldog nimba koko yaravuze ati abakadusupportinze abakoranye abamuha amafaranga exactly banza ariko umwe nese amafaranga wabone nagari ubwo umuntu kuba yavuze ngo abakadusupportinze nabo baje mu muziki ubwo umuntu avuze nabi none se ku muntu rero ufashije ibyo yarahagije kuba ushaka kuza kuvuga ngo umuntu n'indashima ukobe kugutanga ngo none se arega yago na amafaranga yatanze na amafaranga yatanze yakuye ku mufuka we none se n'abantu banyuze kuri yago ayo mafaranga yahereza Bulldog ariko arantu tugeze twumva muri saga utakabaye wakabaye ha respect nimba Bulldog na umuntu baragera na saga bibiyo ni sana saga nabikora n'umuntu twese ku mihana twadufata tukavuga tuti uri amtipe ewa nyirubwa kuyipeti ijya kwenyine cyubahiro cye ariko uraje ngo kuko yavuze ngo abaka dusupportinze nabo baje mu miziki ibyo birahagije kuhita uvuga ngo umuntu ngo ni ndashima none nurangiza ufate abantu wenda ba Brian wenda mufite ujye mwapfuye na kareka tubyemere wari uri kumwe n'abantu ba Pazo mwari inshuti bose ba uri Pazo webwo ndakeka wamumenya uri Pazo ukunda gufasha abahanzi abantu basashomora bose kuko yagiye muri comment byonyine wenda ntiyakuvuze neza ariko ugomba kumuprovinga ko ari kwibeshya ariko ufasha abantu bose ubagize nk'aho ari ibibazo none ushyiraho limite yavuze umuntu azi yavuze abantu azi arega ariko wanashyizeho limite kuko kugira ngo abo bantu baziyumve ese wari wigize akaba usimuza umuntu uri kuvuga ngo nese abavuze ko ari umusazi kuki batavuze ati kuri uwo muntu bivuga ninde ariko se muhe nta muntu wigeze guca intege mu buzima bwawe nese aranci intege aranci nange uri gukora bino kano kanya bavuga ati uri amatipe ibintu ari kuvuga ati nanahana azagira ari umuntu aranci intege se nge ntege ngira umuntu yaguteze iminsi akakubwira ko ibintu utazabikora ahubwo wowe urabikora noneho ukamwereka ko yibeshye ahubwo nk'umuntu top shutter nk'umuntu ari ufite energy nyine umuntu agucira iyo wanyine ubusanzwe nazo ko bibeshye umuntu ntabwo yaguca intege nyine usanzwe nange nyine aziguca nyine ubusanzwe nazo ufite none se yagura ufite imbaraga yagucira nge twemera yaguhara yaratsinzwe yaratsinzwe ya gutsindwa kwa yagwa mugiye mbona nase kankwereke turi kuganira none ibintu turaje turimo turabyinjamo neza ni gute yago nimba yago nta kibazo afite kano kanya pe yari ameze fresh umutima umeze fresh yego wenda guca mu bihe bitoroshye pe urumva yamaje kuba depressed yamaje kuba depressed oya depression ntabwo mwigeze mumupima ngo muyimusange okay reba nkwereke ko nameze kano kanya nimba minister avuga ati mu kigano yakoze minister utuma twishima Point of correction. Aravuga ati bwana baze ako kariwe karenza rega buriya minister yavuze wemeye kuzukana ngo point of correction ndashaka kugukosora oya nese umuntu se kagukosora nese ariko abantu oya ariko kwisobanura ariko bibaho nuko isona ko nakwandika point of correction nese ngo ngera mu rukiko uno mu rukiko ugeramo bakaku oya bakakubwira icyaha cyawe ono bakavuga ngo ese uriburanira cyangwa ufite umwavo kuguhagararira oya ariko buriya rero kwa ko namwavuka ko tuzi we yigeze ute yisobanuye none se president yavuze ijambo yasoje atanzu rugira ka batse abareyo bo ni bagira abafana yabanze nkwereke president yavuze ijambo namwemerewe tuwe nagira abafana ba yabanze nkwereke president yavuze ijambo namwemerewe gusesengura ijambo rya president indeze
perezida jambo rya perezida namuryo urusese. Ikibazo ronge ibintu bya politique si nago mbizi cyane. Ibyo niyo reality namuryo na munuryo urusese. Ariko icyo nzi neza cyo nuko uramutse unabwisobanuro bwawe ufite nubundi bajya bavuga ugahita ukora icyo bakubwiye rero. None se ubundi tuvuga urugero yago abaje kwisobanura. Erega agemenya ko turi mu. None se yago afashe ministre uvuze ibyo bintu. Afashe docteur abo bose ni ba docteur none se abantu no bayoboye igihugu urashaka kumva ko ngo uri kurenga ushaka kuri na ministre ukabakorera nakazi cyangwa se ukakorera ikosa mu kazi byo ni arega tujye twemera tujye tunubaha n'abantu bakuru nese yamwubahutse kuba yamusubije yamwubahutse cyane kuri aba yanamwubahutse cyane cyane baramo nk'icyara ngo mbona bigize icyaha ahubwo ni gutubona ko muri atari arimo n'icyaha gikomeye cyane ntabwo umuntu nka ministre yaza akomatinga ku bintu uri kuvugwaho washakaga ko nyine ubwo ari nko kwakurikira bajya kwatwigisha ibare ugahita ngo amasaha ageze ngo mutahe ukaza no kuri social media ukagira ngo point of correction uri murakosora ibiki by'umuyobozi w'umuntu nge nize ko mu ishuri umwarimu twarigaga imibare cyangwa se yabanzaga kureba ko nawe uri mu big energy oya nyine ngo ndo mu big energy n'ahantu na ruhande rumwe ngiye mbogabiyemo ngeze neza ko n'utica wajya gutwigisha niwe yaba ari n'imibare yarazaga akabaza akareba ese mfite amfite amasaha atatu ubona akibaza ngo mu masaha atatu mfitemo nibura wenda amasaha abiri ndakoreshamo neza n'abana baze kubona umwanya wo kugira ngo baze kubaza ibibazo batumva kubera ko byanga bikunda burya umunyeshuri agaragarira mu kimwe isuzumo y'icyo azabazwa kuri rya somo yise none se ikibazo ni iki niba uwo minister ubifitemo umushingano yego yagaragaje ukintu uko akibona yago ninde wo kutaba yaza kugira ngo wenda avuga ati bwana minister nge si ko mbibona ahubwo njyewe abantu banjye bameze gutya nge nkeka ko wo yasobanuye ikibazo gihari nyine agishyiraho umuze yaho bitagenze gutyo ubwo twitaro twazashaka wese yagira website ye ubwo minisita akajyandika kuri niba ari kuri website agahita yandika ntihagiye umuntu playing bwese tuvuga ngo niba tugomba kuzajya mu ijuru nyine ngo tuzajya mu ijuru ejo ariko biriya nabyo bigaragaza kudashobotse oya kudashoboka nta mvugo mbi yakoresheje ubwo we yasobanuye uko ikintu kimeze cyangwa se uko ikintu kiri nta mvugo mbona mbi yakoresheje none se ubona biriya bintu bizagarukira he mbese yamubwiraga mbese yamumenye yamusobanuriye none se hari amakuru numvishije ko umuntu bita Nyarwa Innocent umukobwa wese bahuraga ikiganiro yakoze yarabyemereye avuga ko ibyo bintu yabibayemo ariko yaje guhinduka cyane ko avuga ko afite umukunzi bishobora no kuzarangira babanye yego avuga ko ibyo bintu yabigiyemo nibyamuvuzweho kuri Brenda ntabwo yigeze abihakana n'ubundi yemeye ko ibyo bintu byabayeho ariko wenda ibyo kumushinja inda nibyo yahakanye ariko bivugwa ko yago hari abantu bajyaga bahuza bajyaga bahuza bahuza mu gitara nyine n'iki ariko ngo umuntu wese uhaciye yamufataga ngo video none akagaruka bakangisha izo video nizo kese nawe ndakiye kuzize wera nago turi bubishumangira hano kubera ko hano nago nabyemeza kwa ko izo video azifata nago nari mari ariko izo kese urazize ni byavuzwe nanjye niko ndi kubivuga nanjye ko nanjye nago nje kubishumangira cyangwa kubitindaho kandi byaravuzwe ntago turabagaho kubihagarara ngo tubyemere yego uremera ko yago ibyo yakoze ko yaraje akavuga byari bikwiye urabona ko yago ari mukuru wenyine na wundi muntu uri umurwanirira we yabashije kwirwanirira ariko kuri ntagaro kwirwanirira kuri uba warengeye yarasunye buriya wanjye mbibonamo ikintu yaje agaragaza ukuri kw'ibintu avuga n'ukuri ku murimo none se ntabwo ubona ko yagasho ashobora kuba yakorera amakosa mu kuba wenda yenda yaravuze cyangwa se yaragaragaje uko ibintu abibona mu mboni ze kwako imboni ye afite uko abibona mu mboni ye ufite nawe uko ubibona mu mboni ye nanjye mfite uko nanjye nabibona ahubwo aba yarakoreye amakosa mu buryo ashobora kuba yari exposemo icyo cyaba icyo kibazo nubwo kuba yaraje akavuga nawe ibihari nkeka ko nakosa njyewe nigeze mbibonamo none se wenda nk'umuntu mukuru ubona situation yago nk'umuntu wakoraga ibiganiro yarari successful anakunzwe afite n'igikundiro na n'isaha y'igikundiro agifite kuko afite abo bantu bamushyigikiye yago yinjiye mu muziki ikintu cya mbere babanje kumushinja ni uko atari guhereza abantu ibiganiro nasaga ahantu zahereye ni uko bavuga ati wowe yago twagukundiye mu biganiro none utangiye kuduhereza imiziki n'aka kanya abantu bamwe bigize aba Big Energy bari batangiye kwiramata ndakeka icyo kintu cyiza noneho yago ibyo bintu ntabwo abikosoye yajya ageza gushaka kubikosora akaza agakoramo gake akongera akagenda
none bisa nkaho nawe imiziki ye nagiri kwa successful nibiganiro bisa nkaho biri kugenda bigenda gake gake ajya naza muri twa dusaga birangira nk'umuntu umvuga akagiye guhindura kariyeri kora ko yago ashako yarashakatse guhindura kariyeri ashatse kuva mu biganiro yigire mu muziki kora ko yakiraga abastar akabona ubuzima babayeho nawe yifuza ko yaba muri iyo mirosi y'abastar ariko we nago byamukondeye nibwo buzima yatagetingaga rero nk'umuntu usa nkaho yinjiye mu bintu yashyizemo ubushobozi none nibyakunda biranye bisa nkaho bimuvanze none none naho yasagirana no tubazo nabantu ibyabaye muri ko guhasoringa muri icyo gisate iki gihe ari guhasoringa nibyo yaje akabomora inosa ariko ni situation yaguye yananiwe kumanajinga ari nayo iri gutanga ibi byose nago ushaka kubona gucyo dene tunasayininga uti njewe uko ibyo yago yakoze yabikoze ku giti cye naho ndi hano kugira ngo byikire wende byakoze kwerako nibyo yakoze hari shaka kuba ari ndari birimo namafuti eh ngo buryo byagiye binagaragara ariko nyuma wenda kaza wenda kwidetruva wenda kaza gasaba imbabazi ahubwo twarebera hamwe wenda niki cyatuma wenda bino bintu ahubwo bigabana cyangwa se bigashira kwakunira gutera uyango bibirinde birangiye haje inkuru ivuga yuko ngo bashobora kuzihuza ngo bakazasaba imbabazi eh nge iyo nkuru yari ariko yamaje ku breaking already oya nge naba nyayishimo mu mutwe yange kwako yaba ari hari aba yabyanyije kuhera ko nimba safari yabuze bana bana nabaganirije baziyunga koko nago akwinga kuhera ko nimba safari yabuze melody namuvugishije sabe namuvugishije bari tayari ni safari ni umuntu mukuru arabivuze ariko se yago yakoze iki nyine kugira ngo yerekane ko ibyo bintu byarangira ahubwo yago udufaranga twa muryohanye n'abig energy nabo namushiki barimo baramuyagaza mu mutwe ugasanga yago naga ibintu bizigira bigeraho birangirira kubera ko byarugeza kuri stage ibintu byasa nkaho byanakemuka uzi ikintu gihari eh reka koko ibi bintu tubiriha imana cyangwa se tubiragize imana imana ari izabyikorera tubonye bongeye kwiyunga byaduhereza ishusho nziza nk'abandi ba YouTubers cyangwa se abandi bantu dukora ino career industry ya music twamenya hano duhera buryo baba duhaye ishusho nziza nyine imboni nziza muri twe kwa ko kubona abantu bangana kuriya cyangwa se bafite amazina angana kuriya bonge bagafata ameza bakicara ejo hagize naho ndi bakuri cyaha babone bakavuga ati se baba ndiko basabye imbabazi barapfuye gusa imbabazi si ubugwari guca bugufi isuku ntago ari ukuba ngo ububaye cyo nakwita ngo uri igicibwa ahubwo tuzongera nyese kubabona neza bongeye bicaye ku meza imwe basangira urumva mbese ubona ko bose bishimye njye numva ari byo bintu nakwifuza kurusha kubona bahora batongana ahasohoke iki mukanya azasohoka ibindi mukanya asohoka ibindi ibyo ntabwo nabibonamo inuze mu mbore yanjye ntabwo nabibonamo ikintu cyiza ubwo yago ndakeka n'abaBG Energy bajya bamugira inama ariko nimba munashyikiza umuntu muri abafana be byibuze ngo bari kumereza ibitekerezo mukaba ati rero musaza ibintu ari gukora araho uri gusa nk'aho uri kurengera cyangwa se byagiza tubiretse tukanabivamo oya no niyo kubivamo birakwiye kwako akabara abantu amatiko no nibaze kuba uri umugabo no wa matiko nabyo ntago ari byiza ko tumenyere ka matika agira abagore ariko kubona abantu babagaho ari mu matiko nabyo ntago ari byiza matiko bona rindi uri kuyazana niba harimo batavuga ariko ashaka ko bamukoreye ibintu byiza ariko uyu munsi nabona ko nubundi abantu erega abantu babihereza icyo nakwita ngo ni babyita babihereza inkundura natwe rega tubamo kuko iyo avuze nanjye ejo magomba kuvuga yego ufite audience y'abantu bankurikira ufite audience y'abantu bagukurikira ufite audience y'abantu bamukurikira abo bose rero still bose bagomba nyine kubyumva kandi ugasanga hari yashaka kuba ari bamubeshya ari ugasanga bagize uteye bande bashyuhije banuza basesenguye bande nase yagubona adatera abantu ubwo batuvuge nk'urugero arajabye wenda murungi sabe aravuga ati niwibeshye urabona nk'ibikangisha bahagaze niwibeshye ukabagenza gutya niwibeshya n'usembabazi nutagera gutya na gutya numva yaga bakora n'amakosa menshi cyane oya wo kumushinja amakosa kubera ko ntabwo uri umugenza cyane amakosa bayaba ariko se ibi niba bigaragara ubwo niba koko inzego zibishinzwe zibona akora amakosa ubwabo bazafata umwanzuro w'amakosa bayakoze kuko babizi neza kundusha barabyize bafite impamyabumenyi ariko rero ntiwambwira ngo yakoze amakosa kuko ntabwo umuzi umugenza cyane cyangwa se umushinja cyaha wera social media ntago twifuza ko abayobozi baza bagashyiramo ukuboko kwabo kubera ko hakorerwamo n'amakosa menshi cyane natwe tuba tuvuga haje umuntu uza kubigenza byaba birimo amakosa menshi
nuko ari kuno rwenda umuntu zarengera bazazi bamukebure kuzarengera bajya bamukebura ni barendire ko ajya kurengera cyane bajya bamukebura nanjye niba narenge banyebure niko bigomba kugenda ariko bise nka ibintu birushaho kumera fresh abantu babane neza nkuko avuga ngo industry yubakwe neza abantu bahawe mu bwumvikane byose bigende neza yego ari kintu ufite warenzaho do signing out nacyo narenzaho ubwo byose nokubiragiza imana imana ikazabijyamo tukabona abantu bongiye ko bafite umubano mwiza nk'ubahoranye ibindi byo turagushimiye cyane ni Mesha Entertainment Dream TV nibere mushya kurasubscribe rashana comment 25 kuri 5 God bless you.